Amazina y'ibi bishyimbo urumva ari bugufasha iki mu guhura? Wuki? Akundi ngiye cyo menyereye no guhura ibishyimbo nzi ubwoko bwabyo nibyo binyorohereza. Ibyo se bikagufasha iki? Ariko ubundi mama Sava, iyi si inshuro ya gatatu ubundi mpuye nkahura umpagarikiye. Reka nkwereke iki mama Sava, tugurane akazi pe, tujye tworoherezanye. Nawe uri aho wumva uko bivuna. Erega nubundi njyayo ndimo guhura nk'ibishyimbo ntazi ubwoko, ntabwo buriya mpura neza n'ukuri. Akira. Reka noneho dusimburanye imirimo, tujye dufatanya rega. Ikomeye n'iyoroshye yose tuyifatanye. Wowe gumye uhura ibi bishyimbo, kandi ubimaremo. Ibi biracyarimo. Ubihure neza, ubinogonore. Noneho nanjye ngiye kuzinga iriya myenda. Utaza no kuza warushye. Noneho nawe bikaba ngombwa yuko ugira ute kuza kuzinga imyenda. Yose myinshi si ukugenda ashyiramo inguni. Ntabwo ushyiramo inguni. Ubinogonore mama Sava. Ubinogonore cyane cyane ujye ugarura hano muri gahunda. Ndashaka kumfasha rega mbabwize rwose ubwo. Ariko ntagufasha ubumbizi icyuya noneho ndimo gufasha. Ngaho genda uzinga imyenda. Herera hano. Ibyo ugize hano ujye ubikora utaza kubishyira muri ariya mabuye. Ngaho gira turebe. Ugorora umugongo utyo ariko uhure wumva ko imbaraga zirimo kukuzamo. Ariko koko hano wanciye umugongo. Ariko ubihuru birangiza. Ubwo nanjye ngiye kuzinga. Nawe uzinga iriya myenda irangiza. Uzinga nyine nyirangiza. Ujye kuzana n'ibintu bya kera. Kandi pasa ngo ngiye kuzinga ikintu nshakaho. Ngombwa wanditse nkajya kwiyogera. Wowe ntabwo byumva icyo ubutabona ni iki koko? Wakoze icyo nabona icyo nabona ni iki? Nyine urumva? Umuntu ngo umerekeza paka no mu bwogero urankurikira ujya he? Nyine tukagenda tukogana urumva nawe ariko nawe icyo ubyumva nyine fofo mwiza ntumva se ko gahunda nyine ukunda ibintu wahari. Urumva iki? Njye njye kogana umuntu ufite umugore? Ariko nyine nawe wabyumva ubu se twoganye. Ariko reba ugabona atari na size imwe, ni mu size imwe kandi buriya hari ahantu ngiramo hagati gutya mu mugongo ntajya nikora ubwo. Kandi nawe niko buse wahindukiza intu ariko urumva twese turaniye aho ngaho. Umugore wawe tukahamagara ikindi kukoza. Ariko nawe urya mama Sava tugenda muhamagara se gutsirite. Si umugore wawe ntahari papa Sava muhamagara njye se gutsirite. Oya nuko Ariko fofo. Aho kuse mana. Ariko urumva ukwiye kuba flexible pe. Ariko ntukabe munini ngo nurangize ureke kuba flexible. Ba flexible ubera stick nurangiza simplifier chose. Urumva nukogana. Ariko nanjye nakugira mwiza. Kare aga service uzugacishijemo. Ni mama ya Mungu nanjye nakugira mwiza ndenze. Ngiye mwiza ndagiye mwiza. Mbese ukwiye ukeneye kuva ku maguru kugera ku mutwe ukurikije ukuntu nanjye meze. Burahagije ntabwo nakongeraho ubundi. Izi ni kindi. Njye ngiye guhamagara Masava. Muhamagare. Oya. Muhamagare Masava. Tuganire tubyumvikaneho. Njye ngiye kumuhamagara none. Uragenda tukogana ni iki? Ako si tukogana biki? Njye ni umugore wawe. Umugore ntago ari hariya ntago ari gukora indi mirimo. Ari gutara ibihimba. Ariko si umugoraza. Njye kamaze nkubaza. Tuba ko njye mfashe nk'inda yakubwira. Usambanye izara muri tushinge mu bwogero. Uramutse mama Sava ashaka gusanga unyuba mu ijugu yawe. Ntabwo ari umugore. We niba utananyubashye njyewe ntabwo wubaha umugore washatse. Ntabwo mushatse umukunze. Ariko se mbaze koko fofo mfamfuke mfirame mfunira koko wakabaye nyine mfumbatiza nk'isabune nanjye nkaza gupfumbatiza kereke shose ndapfuye pe mpfunye. Oya reka ndeke gupfa ngo nkumye ndambuye amaboko mpfunya pe. Kandi nanjye aga serivisi nzagakora neza. Basi bagenge ngamba ngo we muhamagare. Ariko subura hamagara. Muhamagare. Ariko subura hamagara bigenze gute. Mama Sa. Ariko subura. Mama Sava. Aywa. Yeah. Ororororo. Yo.
mubikira yewe ariko ahantu niki cyahanyereje mu kabyarana ananiso ako papa safa ubwo ntaso nubufite ariko se ubwo umwana araguhamagaye akubwira ati umugabo wawe araguye arakomeretse noneho goboka naho uri kuzuza n'ibyiso niso nisabiza umuntu akutse itako Sinanisoni. Ese wa naba ndegicucurana naba mperekeje ibindi bicucu ku buryo naba ntabwenge ngira. Kuva aho wahereye ushaka gutera runa mwana ntago nakureba. Wari uzi ko ntakureba ibyakoraga byose. Nose hari ibintu bindi byabaye. Bino bindi byabaye. Hako wagiye wiba ukamenya ko uri umuntu w'umugabo. Urahuma se uhumubiki. Urahuma uri impyisi. Nako nturi impyisi gusa ahubwo uri impyisi mahuma. Muntu umugabo utazi kuyagaciye. Ese niba utibashye nta nubwo kubaho uyu mwana ko ari umushyitsi. Abantu barashaka. Muntu hawe koko umugabo. Kandi nawe reka nkubwire wa mukobwa. Niba ari oya ni oya. Yivuge kare. Dufatirane ibi abantu nkaba ngaba inkora mabi batarabahohotera. Kureba. Ariko se ariko siki. Ubu wagiye muri dushe agakaraba akisiga kambara. Ubu ntagageze yajya. Wari uri mu biganiro bihe n'uyu nguyu ku buryo byafashe iminota ingana kuri. Ntabwo warunaniwe kuvuga ngo ndeka ngende ngiye koga cyangwa wowe ubanza muri dushe. Soni, muntu w'umugabo nkawe utarukwa areba mbese. Ubwo se urareba iki? Soni, papa sava unaga gukubita iki kintu mu gahanga. Ariko ariko iki? Ariko ariko iki? Soni, umuntu w'umugabo nkawe none yubaha. Ese ubwo ntanubwo nakwiye ari umwana w'umukobwa? Ntabibonye nyine ariko nyine byari bibaye nyine. Ebeke se byari bibaye. Ku buryo utanakwihangana ntunatekereza ko ndi no mu rugo nta nisoni. Soni, muntu w'umugabo nkawe utarukwa areba mbese. Ubwo se urareba iki? Uragira ngo ndebe gute nyine. Urebe gute? Ariko rero nawe jya ubasha gushyiramo ibintu nyine gahunda. Ubwo se urabisakuza ariko reka mubaze. Urabisakuza kugira ngo rubanda rwose akagari n'umudugudu n'umurenge bose batwote none. Batakota wowe utaba wiyubahiye mu rugo rwawe ngana rero. Aho twaka noneho ntutuma abantu batwota. Yemwe mwiriwe. Sarere Yesu uyu yarwaye igicuri cyangwa arazira ibicumuro bye Bareti nkora mahano Kondeba kigaraguye Ariko do yaragiye giye yaragiye ariko wagiye ugabanya umuntu Ariko mama safi cyuba wahereye ni buri televiziyo ni buri radio mu ma radio uri mera uri international uri ihe uri kamwe gato cyangwa uri yo muri telefone uramutse se wiyemeje no kuba radio bwo ukumva wacuranga urumva kwiye kutahitamo umuziki ucuranga ubu wazana rega cyangwa ukazana amafanka cyangwa hip hop ku bantu bagize ibyago bapfushije cyangwa ugabanya umuntu gucisha make kwawe ni wagira ngo barabigukuri ariko se ndacisha make ko cyaka kajya kumva se ko kwigize imbonera kandi mujye mureba abantu ukuntu babiyenze n'ururuntu rw'ibyanwa bibi n'umutiki uri imbere wagira ngo rugiye kurasa intuza nkawe uba winjiye mu gikari cy'umuntu utumiwe mu zibaho ngaho ubwo rero uri muri defante uranze ibyandi mbogo yawe zibaho ngaho nsanzwe ntagenda hano se ku buryo uvuga ngo ninjiye mu bikari urabona ndi umuntu mucyanga kigaraguye kigeze nka nyamaturi yahiye umudiki kandi murebe kandi murebe je sinzi ibintu biba biza barebe iki bindandaho binshoka bindandaho binshoka njyewe mwabantu ururuntu mururebe ngenda no buruntu cacaka nguragira ute ngura no buruntu ubwo so ufite urunoberora ufite urunobero mwarera hirya reka kumwarira wampaze yibibiwe ubwo uramwariraho kubera ko wumva ari njye ukwiriye kumwariraho kigaraguye kigeze paseba ariko muhora mu kuno kari kunuka kamvanye uwo mudayi imbere ngaha se umpanda mwereke papa sava unda gufite ubu nagukandagira kugatwa noneho agasonyora urabyumva ubu nkuriho nkuri hejuru urumva uramfite hako ari wanjye umfite iwawe ubu turumbutse wawe uje kungira aha paseba iwawe akantu katiyubaha gusa karabona amabuno y'umukobwa kagashya kagaturumbuka kambaye ubusa kaza kigaragura hasi kagakanura amaso kakarebuzwa ziba nakuhonda ni monje nakubwiye ngo ndagufite noneho
Awa chichi. Taruko karor. Taruko karora ye. Rekanze noneho umanukane ubundi bako kane rugukwiye kobera guhohotera abantu kareka kwirata. Taruko karebe.